Imana hari nige bari bandogeye mu mazi aya mazi ya Nili nagiye kubwiriza inyanza umuntu yanwaye mu modoka nziza tugezeyo arambwira ati sinda gusiga wenyine ndagutegereza paka dutahanye noneho burya umuntu Imana yakuvuzeho muri kumwe uzamukunde yarazi ko Imana ambwiye ngo nzirinde barashaka kundogera mu mazi umuntu rero ushinzwe protocol atuzanira amazi yari kwiparato ageze imbere yanje mbona ari guhinduranya amacupa ari kureba iryanje wa mama bayabibonye ateretse imbere yanje ikambasabe mwicarire haleluya ndanezerewe kuboneka mu iteraniro ry'abera ndashima Imana yandinze iminsi yanjye yose yo kubaho ndashimira umushumba w'itorero wantekerejeho kuva namenyana nawe ntabwo ndicuza namubonye nk'umukozi w'Imana hari umuntu umenyana nawe nyuma y'iminsi mikeya ukicuza ariko iminsi ishize tumenyenye ni myinshi ariko sindicuza inayo mpamvu igihe cyose ampamagaye mba numva naza ndi kwirukanga mu yandi magambo ubwo twarenze kuba inshuti ahubwo turi abavandimwe kandi iyo ukunze umubyeyi ubwo abana nabo uba wamaze kubakunda ntabwo ari ubwa mbere njye hano kandi si n'ubwa nyuma ewa ayo mashimu yakomye gato neshejwe no kubona mama pasiteri iminsi yose naje hano n'ubwa mbere mubonye Imana imuhe umugisha mwese mwese tugiye kubana muri iri teraniro basabiye umugisha uva ku Mana Data abantu bambonyeho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo n'abana bane hanyuma ndi umukristo mu itorero rya Deperi nkaba umuturage utuye mu mujyi wa Kigali ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka nijya abantu benshi bakunda kumpamagara ndanezerewe rero hari umuntu wampamagaye nijoro arambwira ngo nimubwire aho ndateranira bitamubwira aho ndateranira uyu muntu abaye ari mu iteraniro yazamura ikiganza Imana imuhe umugisha imuterurira haremereye kandi mutabare mbere y'abandi yampamagaye nijoro arambwira ngo uyu munsi aha ejo ahantu uzateranira ni arambwira ngo nubwo haba ari kure shingi ukuntu uri kumva nshaka kumva ijambo ry'Imana Imana inyurije muri wowe ndajyayo mpita amubwira ngo ni kugasara ahita ambwira turansangayo muntu w'Imana Imana iguhe umugisha kandi koko Imana igukuriyeho gereza Imana ikuyeho gereza nabonaga hari amaboko agutsikamiye kwinyeganyeza bikakunanira nabonaga hari amaboko agutsikamiye waje kwinyeganyeza bikakunanira ariko mbonye amaboko aremereye kuruta agutsikamiye aguteruye agukuraho wari uri agushira hano Imana irambwira ngo ikwibye iminsi nuko ngo Imana irakwibye iguteruye aho isi yari izizagutereka ukahaguma iguteretse abantu batari bazi ko uzagera mukomere Imana amashini banacu bibatwaye dusome ijambo ry'Imana turasanga muri Zaburi ya kabiri murongo wa karindwi turasoma umurongo wa karindwi n'uwa munani Zaburi kabiri
umurongo wa karindwi ari ijambo rivuze ngo Zaburi karindwi umurongo w'umunani wa karindwi ni page 516 aravuze ngo ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati uri umwana wanjye uyu munsi ntabwo ari kera uyu munsi ndakubyaye namwe niko havuze kadusubire mu mbega ijambo riryoshe aravuze ngo ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye ku murongo w'umunani aravuze ngo Saba nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe. Nawe kumera yisi ngo ubatware. Anawe. Saba nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe. Nawe kumera yisi ngo ubatware. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Baza ni ijambo rivuze ngo mureke duha agaciro ubuntu twahawe. Birumvikanye? Mureke duha agaciro ubuntu twahawe. Amen. Ndashimira Imana yatumiye mwebwe nabandi badukurikiye online. Buriya Imana ntabwo ihamagarira abantu bayo ubusa. Maze na mudugudu ntiyabikora. Ihamagara umuntu izi icyo ishaka kumubwira. Izi nkuru dusomye iyi Zaburi ni Dawidi wayanditse amaze gusubiza amaso inyuma yibutse kavukire ye yibutse amaboko yamujugunye hanyuma yibuka n'iki Imana yamubwiye ititaye mu buzima musanzemo afata ikaramu arandika uyu Dawidi ni mwene Yesayi w'Betelehemu. Dawidi abahanga bamuvugaho amateka ya Dawidi ntabwo ndayavugaho cyane ariko abahanga bavuga ko Dawidi yavutse ari ikinyenda. Dawidi ise yaryamanye na nyina wa Dawidi cyane ko nyina wa Dawidi yari indaya international yari indaya izwi. Ise wa Dawidi witwa Yesayi amaze kuryamana nawe ashaka gusibanganya ibimenyetso aravuga ngo naba nsebye umunyacubahiro nkanjye noneho kumva makuru ngo naryamanye n'umuntu w'indayuzwi ashakisha uburyo bwose yabihisha. Dufite abantu bazi gusibanganya ibyaha ariko reka nguhanurire umuntu asibanganya ibimenyetso by'icyaha amaherezo akazafatwa. Abantu ko barakaye akora ibishoboka byose agirana na nyina wa Dawidi ikiganiro aramubwira tumva rero ngiye ndashaka k'ibintu bibibanga ngiyewe nzajya ndagufasha buri kwezi icyo kene nzajya nkigu ariko ntuzigere uvuga ko ari nge wabyaranye nawe. Nyina wa Dawidi ati nta kibazo nzagira ibanga. Umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, abahanga bagako ku mwaka wa gatatu ibyo se wa Dawidi yamwemereye ntiyaba kibikora. Nyina wa Dawidi yamuhamagara ikaba nimero kompozi. Mukiriye mwiza umurongo muhamagaye urahuze. Umugore ati ntabwo yakingora nanjye ngiye kumushyira ku karubanda. Aramushakangije amubwira ati umva kubera ko ibyo wanyemereye utabikoze ibyo twahishe bigiye kumenyekana. Afata Dawidi aramujugunya amujugunyira papa we. Hanyuma se wa Dawidi
nubundi abatumva uyu mwa reka mwice mu kinyabupfura ariko tega amatwi nguhanurire wowe waje hano ntacu umuntu azagutwara ubuzima bw'ibihumeka byose biri mu kiganza cishobora asubiramo ubuzima bw'ibihumeka byose buri mu kiganza cishobora abaroga ni baroge abadusebya ni badusebye abadutega imitego ni bayidutege ariko ibiganza by'Imana biratworoshe muririmbye arambye ngo nico gituma tutazatinya ariko ngo nahisi yahinduka naho imisozi kurwa hasi Teshkalo Benz uzibi babishaka kutwica uko bingana mureke mbabwire turashimiriye eri turinda ibidushaka bigakaba kaba bikabura ibyo ico bifata ubundi uko mwisi inzego zubatse no mwijuru hari inzego muti kagira inkuru buriya muba marayika hari mwinze urwego rwa mbere nurwo abamarayika bitwa ba Rafael Rafael urwego rwa ba Rafael nurushinzwe kuturinda ukararana n'imbeba mu nzu ikarya imyenda ariko ntikure mu ijisho abantu ko batanyumvise ndabagira nte imbeba ikagenda ikarya ibaze ariko marayika witwa Rafael akavuga tumva wa mbeba we uyu mundu nazanywe no kumurinda sinazanywe n'imyenda kuko imyenda yazaja muri shike birashoboka cyane ko imbeba yahekenya n'amadolari marayika Rafael akabata amadolari naja muri Amerika azaza n'ayandi abadayisipora bazamwoherereza ariko ijisho ijisho nirizareba tomeska fonesans ikumva mfashijwe ni nayo mpamvu turarana na Marie Jose mu nzu ikagendagenda ku gikuta Rafael akabwira ati aha nushake nirangu ryanduze bazashira mwirinde ariko akanwa k'umuntu wanjye Marie Jose we ni sito tazindi imbaraga wowe ufite zikurinda urinzwe n'imbaraga zishobora byose n'abandi bakenyera uduhu bakaja kuzana impigi ngo nizibarinde barababesha ubu kaguhaye se karwara malaria gapfa abantu ko barakayembagire nde ubu guhaya kukenyera kwejo yahuye n'undi murozi umurusha imbaraga kamuroga ntabwo ako gahu ariko kakurinda kuko uwakaguhaye nawe ejo yahuye n'umurusha ibirozi aramuroga biremera ahubwo urinzwe n'imbaraga z'Imana ishoboye byose muraho hari urundi rwego rw'abamarayika bitwa ba Mikayeli we edotrice ashinzwe kuturwanirira iyo bari kukugambanira bayicaye mu na akabacanganyikisha bagataha nta mwanzuro ejo bakongera bagaterana akabacanganyikisha bakwandika impapuro umwe ati njye sindasinya sinari nabyumva neza naho akumbise uko atabyumvise ahubwo Mikayeli
Yeriko, Yeriko, we. Mikaeli arabareka bakaja kuzana ibiroza akavuga ati ntacho nzamutabara mwamaze no guhomba akabareka bakagura internet ngo baje kuri YouTube bagusebye Hawa ati umva ndabareka mubanze muhombe ariko ni mu musabye nzamusebezura Tabo tubayeho kumugambi w'abantu ahubwo tubayeho kumugambi w'Imana ariko nyira pasi kanda murinzi tabwo tuza kuvaho oya tuzi tabwo tuza kuvaho oya tuzi gumani urundi rwego rwa gatatu ubwo murangurira ibombo ryo kugate urwego rwa gatatu ni urw'abamarayika bitwa ba Gabriel bo ico bashinzwe ni ukutuzanira ubutumwa kutugezaho amakuru aleluya bakagusanga wihebye kubera ibiciro by'imiceri bakagubwira bati urihebye tuzi ko na cyagihe uri mu kiraro wariye umuceri kanzu uyu munsi uri kubona wo kwishyura inzu akakubwira ati kandi hirya ya none uzagira depo y'imiceri ugahita uririmba ngo ubwo umwami Yesu ankunda bari kwirwa baravuga ngo uri ingumba mu mwaka utaho uzabyara impanga ugahita urimba ngo kera bakwiringiraga ahubwo ati bari kuvuga ngo nta kazi ufite hirya y'ejo uzaba uri gucururiza Mateusi Now guy to the mango, Kukunga mi madavara, Nichogi to manamara, Nichogi to mamu masaje, Akomera guru tale, Mure.
rekera ho muracyari hano muracyafashwa ko nange narimba kumbuye narimba kumbuye rwose noneho rero amen ise wa Dawidi ashaka kwica Dawidi mu kinyabupfura kuko nawe hari ababigerageje bakakwica ariko ntupfe bagafata amazi bakayaroga bikarangira amazi amenetse ibuka hari ubukwe umwe bw'umukobwa w'inshuti yanjye umukobwa twari inshuti magara noneho rero akora ubukwe arashingirwa yaraye ashingiwe abarozi baraterana rabo bati buriya arashingiwe reka dutege nyira pasika tumwice bakoresha umukobwa mugenzi wacu baramubwiye bati wowe nyira pasika turashaka kumurogera mu bushera mu buki ubushera murabuzi hanyuma ari mu gitondo ndi mu cumba nifitiye umubabaro ko mugenzi wanjye yasize namwe abakobwa murabizi ni kugasunza ajya ndaganira nande giye kubona mbono wa mukobwa mugenzi wanjye araje arankomangiye araje arambwiye atumva abandi banyweye ubushera ni wowe wasigaye nabwiye nti nayo nifitiye agahinda ati reka ahubwo ngwino nguhe ubushera ampereje igikombe umutima urambwira ngo arakuroze mureke mbabwire nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa babuteka mu mazi babushira muri fanta uzi ibintu Imana iturokora korera uwo muri kumwe mu kiganza umumbwirire ngo Imana ifite amaboko nakiriye numva irwi rirambwiye ngo arakuroze sinasoma arambwira ati kudasomye ndamubwira nti genda ubanze unzanira kandi gakombe sukemo kuko ndi kubona kino cyaramenetse gishobora kunkomeretsa ariko urumva nari nkoresheje ikinyoma gitagatifu namwe muracyemera eh kinyoma gitagatifu kiremewe ingope mwene wacu Rahabu aherutse kugikoresha Rahabu yaragikoresheje abatasi binjiye kubera ko yari kuhabaga kamera zireba ibyinjira n'ibisoka ntabwo kamera zije uyu munsi ntabwo zahozeho nuko ibintu byahozeho bigarutse bavuga ngo nabadayimoni no kamera zahozeho kuko abahanga bavuga ko iyeriko habaga kamera kuko hari hatuye abaturage benshi hejuru yida mbese yeriko yari imenye dari abantu bari batuye hejuru ya dari gusa bari 2500 narahabu nimwe yaratuye mwabo baturage urumva ko ngo habaga kamera ku buryo barebaga binjira n'abasohoka kubera iki bahoranaga ubwoba bari barumvise inkuru z'Abisirayeli abantu ko batari kunyumva uzi impamvu abaturanyi bawe bahora bakwikanga bazi icyo Imana yakuvuzeho niyo mpamvu babona baguze imodoka batari asigaye akora he ukabona ubwoba burabisha bashatse kumenya iyo yaturutse nuko bazi icyo Imana yagize gute yatuvuzeho kuko iyo ariko umuntu wese wahasohokaga bamuhaga ijeto kugira ngo bamenye abasohotse bamenye n'abinjiye barikangaga akuzi ko burya badutinya we hati dore kuri Yorodani abisiraheli turi kuhabareba ko abisiraheli ngo bitegeye ariko bari hafi ya Yorodani abiyeriko bati turi kubareba bari hafi ya Yorodani tugomba kugira amakenga nubwo batwitegere karata nkubwire bavuga ngo ntabwo yeriko tuzayiritura bakadutegera hafi ya Yorodani Imana ishimwe ko turi hafi ya Yorodani kuko muri Yorodani niho umuntu akura ibihamya ndafashijwe muri Yorodani niho umuntu akura kandi igihamya kigushoboza gukomera muracyari hano narimo nkumbuye
noneho rero ariko rero mushumba numvise muri kuvuga ngo hari ituro ry'inyubako siko nabyumvise ra rose ngiyewe mbonye abamarayika bari kubyiganira hariya mu muryango bikoreye amabati meza agezweho bikoreye amasima bikoreye za boroke sima mbona bazanye ibyangombwa by'ubutaka ibyo byangombwa nabonaga bari kubihereza mushumba baramubwira ngo nuwashaka kubikuriganya azapfa bizize mbona abandi baje bikoreye amafera muzi ko urusengero rufite na etaje Imana irambwira ngo igiye gukoresha abashoboye kandi bashobotse Ela safes Ah de sofes sai veni Imana igiye gukoresha abashoboye kandi bashobotse bivuze ngo hari umuntu ushoboye ariko adashobotse hari n'umuntu ushobotse ariko adashoboye abantu bari kunyumva ndagerageza mbivuge mu kinyakigali hari umuntu ushoboye ariko adashobotse atanga cyo amafaranga se ntabwo ari bamushumba bayirira Fite miliyoni jana ariko sindakuraho na miliyoni kuko na ya wa mushumba uwo arashoboye ariko ntagiza te Mani shimwe ko abari mwiriteraniro bashoboye kandi bakaba bashobotse Nubwo dafite amafaranga menshi ariko uracyafite amaboko Imana ishimwe Uvuge ngo amen Muracyari hano Muracyari hano ariko mana we ubwo umwami sakunda amahoro ariko se muri gufashwa ra noneho rero nari nzi ko ubuhamya nabubahaye noneho rero nari ndi kubabwira ngo Yeriko bahoraga bikanga ku buryo bashizeho amakamera noneho rero abatasi binjiye kwa Rahabu kamera zerekana ko hari abagabo babiri binjiye kandi yerekana naho binjiye inzu binjiyemo barebye muri kamera babona babagabo ntabwo basohotse baraza babwira Rahabu bati sohokana nabo bantu muri kumwe mu nzu Rahabu arasohoka ati muvuze ngo iki bati turi kukubwira ngo abo bantu uri kumwe nabo sohokana nabo Rahabu atayiga yemwe ayiga Yesu we ndababaye batubabajwe n'iki raha ati mbabajwe nuko kamera zanyu zapfuye bati zapfuye zite ko zabonye basema sakana basebijumba zapfuye zite raha bati ndagakubita Imana ishoka izo kamera zanyu zarapfuye kamera zireba ibyinjira ntizireba ibisohoka binjiye nibyo ariko bahise basohoka abakoresheje ikinyoma ubwo mwampa ngahe ku icumi cumi na gatatu ku icumi noneho rero bankoresheje nanjye ikinyoma gitagatifu nabwiye iki gikombe cyamenetse gishobora kunshi gisebe genda unzanira akandi gakombe igihe agiye kuzana ikindi gikombe narasohotse buhoro bwa bushera mpita mbumena mu ruzitiro aho ubushera nabumenye hahise hakumuriro mu yandi magambo yarampaye aside ariko Imana yari izi ko nzabwiriza Imana hari n'igihe bari bandogeye mu mazi aya mazi ya Nili nagiye kubwiriza Inyanza umuntu yantwaye mu modoka nziza tugezeyo arambwira ati sinda gusiga wenyine ndagutegereza paka dutahanye noneho
burya umuntu Imana yakuvuzeho muri kumwe uzamukunde. Yarazi ko Imana ambwiye ngo nzirinde barashaka kundogera mu mazi. Umuntu rero ushinzwe protocol atuzanira amazi yari kwiparato. Ageze imbere yanje mbona ari guhinduranya amacupa ari kureba iryanje. Wa mama bayabibonye. Ateretse imbere yanje, atereka n'imbere y'abandi. Wa mama ararifata babireba, arasoka aja kuyamena hanze. De kampanurira abantu bafite ubwo. Humura ntabwo uzapfa mbere yo gupfa. Kandi nawe tuguhaye mikorofone ufite ibihamya. Ufite ibihamya. Ibuka bare magineko bakarema inama bavuga kutazabyara. Uyu munsi warabyaye. Bakureberaga muri kavukire zo kwa baso wanyu. Uyu munsi ntabwo usaba baso wanyu, ahubwo baso wanyu baragusaba. Dufite byinshi byadutera gukorera Imana ntawe duhasa. Jyewe mbwira abantu tuzakorera Imana ikibyimbye kimeneke. Imana ntizabura abayivuga neza mpari. Nzayivuga! Nzayivuga! Subwo atari Imana ninde wari kumpaka agaciro mfite? Sina depoje, nta papa wabindaze. On peut trouver Nance. Je te dis que tu es un peu plus de temps. Avant de faire un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps. Tu es un abavuga ngo turakabye bazavuge ngiye nzavuga Imana nkabye nongere nkabirize nongere nkabye ni Imana ishoboye. Abambonye ndi guparika sinaje nitwaye. Ubundi Imana turayikorera ngo izatugirire neza. Pe kuja babona twagiriwe neza ngo babibone ukundi kuntu gutese. Dukorera Imana ihemba. Stefan. Ngewe umwana wanjye w'imfura yitwihemba neza. Umwana wanjye w'imfura yitwihemba neza Patrick. Ubundi banyitirira umwana wa kabiri niwe witwa Ishimwe Baraka. Uw'imfura yitwa Ihemba neza. Usome hariya ku modoka yanjye haranditse ngo abantu bakorera Imana ntibazaruhira ubusa. Yesaya 65:25. Nibyo nanditseho. Ndaje nguri ndi nandikeho ibindi bintu. Yesu ashimwe. Muje mure ukuntu mukundu twana twanyu. Ubwo ndi kuvuga ababyeyi. Iyo akana kakubyiniriye kakakuvuga neza kati mama urasa nabiki. Iyo utetse uhita umujaburira. Akavuga ati ma kuri mwiza hajya papa yakukoya ngaye. Amubwira ati ni ihene ya kera. Kandi akati ndabyanze ubukwe tugomba kubusubirishamo. Uhita ukora mwigicero ukavuga ati genda uje kugurira indaziga ibiryo bitari byasha. Uko niko natwe Imana idutunze. Iyo yivuze neza irakongera. Iri muri twebwe ikibi tubwira. Ni mirimo yose igenda ikora abayivuga nabi bayibeshera bagira inama barekera urekera. Uzi ko natinze we ko ndi kubona na profeta agifashwa noneho rata izo zaringa ingo z'ingenzi urozimbukira guco uruzitiro n'ibyikari gukorera Imana maze ninyivuga ngo ndi gukabya. Hanyuma rero Dawidi Isa ashaka kumwica mu kinyabupfura afata abandi bana abohereza ku mashuri ku bigo byiza. Afata Dawidi aramubwira ngo uyo nkubonye mbona n'ubundi nta cyiza cyaguturukaho. Niba amaboko ya mama wawe yarakujugunye wakugirira impuwe ninde?
aramufata muha igikoti amwambika ibikweto amuha inkoni n'udutama amwohereza mu ishyamba. Abahanga bavuga ko yamwohereje mu ishyamba Dawidi ari hagati y'ikigero cy'imyaka itatu ndetse n'irindwi. Nawe nyumvira umwana ugiye guhangana n'idubu no kumwica mu kinyabupfura, ariko wowe kora mugenzi wo mu kiganza umubwire ngo dushinge ku by'Imana yakoze tuyikorere ntawe duhasa. Ageza mu ishyamba Imana ibana nawe, aba umuririmbyi, aba umucuranzi, aba umunyamasengesho, arenga urwego rwo kuba umunyamasengesho ahinduka isengesho. Arwana n'idubi Imana iramufata iramufasha, yica intare Imana ibana nawe. Dawidi akavuga ngo Mana ni wowe wishe intare, ntabwo utu tuboko twayishobora. Ibyo ngo bikanezeza ima, niba hari umuntu Imana yishimira ni umuntu wari ubona imbaraga zima, ahatirasa imbaraga zima. Dufite abantu birata imbaraga zabo, kumva aravuga ngo iyo runaka atangira yari gupfa gute se, uri igiki, uri igiki toske fojelai ngo nambura zapfa gute gute, umunsi wapfuye ko tuzagushingura wagakomeza kabaho Imana neza. Tela kumva umuhanuzi aravuze ngo wa mugore ngo wibunaka ngo ni ngiyewe wamusengeye ngo mazarabyara, ni Imana yagushoboje, ni Imana yabikoze. Imana ishimwe. Muracyari hano? Dawidi ngo bigere gihe umutima we unezeze Imana. Imana yari ifite umubabaro w'umugabo witwa Sahuri wari warayoboye Abisiraheli, hanyuma ntiyibuka ineza y'Imana. Sahuri ngo akora ibyaha, dore ko Sahuri yakoze ibyaha bigera kuri bitatu. Icyaha cya mbere Imana amutumye kurimbura ararokora, icya kabiri yagiye kuraguza kandi mu Bisiraheli ari ikizira, icya gatatu yagiye gutamba kandi atari umutambyi. Bibabaza Imana imurwarira inzika. Hanyuma Imana ikibabajwe na Sahuri ngo yitegereje mu isi ireba no mu ishyamba. Mbwire uwo muri kumwe umubwire ngo ntaho Imana itareba, uko bakujugunya kose baguta muri sisiteme y'Imana. Wirabye mu ishyamba ibonamwe umusore uri kuririmba, ibonamwe umusore uri gucura, ibonamwe umusore utarayijugunye ahubwo wishimiye ubuzima. Ikumva mfashijwe, utaracogojwe n'ubuzima ahubwo wamaze kwakira ubuzima. Ha! Winezezwa n'uko ari ukiranuka kandi ari mu buzima butakagombye gutuma kiranuka. Naringize ngo ukiranuke ugere ku rwego Imana ikwirata. Irazivugana na Dawidi iramubwira ati humura uri umwana wanjye. Dawidi ati naringize ngo mama na papa bwo banjugunye nta wundi wangirira imbabazi. Imana iramubwira ati ninge Mana itoragura uwo bataye, utagira abashangazi mubera nyirasenge. Si ubwo wava ku miryango ngo barapanze ngo nta bugira ufite Yesu. Haleluya! Mana iramubwira ngo kandi nzakugira umwami. Dawidi ati warugize neza ariko ntibyashoboka. Mana iti kubera iki? Dawidi ati ubwo naba umwami bw'igihugu ntazi gusoma no kwandika. Imana iti ni njye utanga ubwenge, mu ishuri biga ubumenyi. Ese ko mutanyumvise di? Mana niyo itanga ubwenge, mu ishuri bahakura ubumenyi. Niyo mpamvu uzabona umuntu avuga icyongereza nk'uwakinyweye mu mazi ariko ntatinye gufata ku ngufu umwana w'imyaka icumi. Si muranyumvise? Isanga umuntu avuye kwiga mu Bwongereza rwose ari kuvuga neza ururimi, ariko wajya kubona ukabona yanyagiwe n'imvura, ukabona umuntu w'umugabo amapataro yatose yaraye muri kabari yiriwemo. Mu ishuri bahakura ubumenyi, ubwenge butangwa n'Imana. Twebwe Imana yahaye ubwenge muyikomera amashi. Niyo mpamvu tutarara muri kabari, turara mu nzu zacu. Niyo mpamvu tutarara mu maroji, turara mu byumba by'amasengesho. Niyo mpamvu tutabyinira Nyabingi ahubwo tubyinira Imana, kuko dufite ubwenge.
imana yacyabasha iramubwira ngo iki gihugu wababariyemo ni nacu zabera umuyobozi Dawidi ati naringize ngo ni nikindi na hiki kiyobowe na Sahuri imana itireka data Sahuri namaze kumuca ikimenyetso cy'uko namuciye nuko uzakora mu gihe cyawe ugakora no mu gihe cye Muba munyumvise cyane kuko iyi Imana ikwishimira ukora mu gihe cyawe ugakora no mu gihe cy'abanzi bawe Imana iramubwira ngo kino gihugu ubundi umugisha wawe uri hafi yaho ubona ikibazo bose muranyumvise akenshi ikibazo kiba gituranye n'igisubizo ni nayo mpamva hanuri ukwiye kuhera imbuto kuko igisubizo cy'ikibazo ufite kiraho ngaho Yesu ashimwe Dawidi abana isezerano mu mutima abantu babitse isezerano haleluya akuru be bajya ku rugamba afite isezerano imvura yo mwishambira munyagira afite isezerano imana neza muyagura muhuha abitse isezerano ariko ndashimira imana ko ntamvura inyagira isezerano ntamurozuro gisezerano isezerano inkubi kubita ibiti bikuma ariko ntabwo yahangara isezerano aba turi kumwe babitse isezerano haleluya kumva mfashijwe hari igihe mvugira imana ngumva hala skelo otefaize ni da tetaskole entrevimans niba hari ikintu kindyohera ni ukuvuga imana neza Tankubi kubita isezerano Tamvura inyagira isezerano Tabzago ntabzago bitera isezerano Tabgo nzaba yesari Yambere yubuhungiro natwo kadushira muri wa mutaka numvirwe igimana arimbwe ngo murindi yahibyago biri ntacho bizamutwara nyicariye presole pa imbere yawe hari amakuba wowe arimwe impanuka wowe wambaye agapira kumweru onye umuntu akubwira ko agiye kuguha akazi ariko ngiye kubona bona uwo muntu nibandi
yashakaga kuguta mu maboko yakuniga ariko mbonye wa muntu weho wari umukurikiye uri inyuma ye bona marayika araje aragukuruye agutwara kinyuma nyuma akonyoza mu kandi kayira wa muntu yasubije amaso inyuma arakubura kakayira marayika yakunyujijemo mbonye uri kuyora ubutaka wabo yungurura hakavamo zahabu Imana irambwira ngo abamushimuta mbakubitiye kure ahubwo muhaya kazi karambye umugisha wawe ntabwo uri mu ntara umugisha wawe uri hano mu mugi wa Kigali ntabwo umugisha wawe uri mu Bugande ahubwo umugisha wawe uri mu gihugu cy'u Rwanda muracyari hano ariko subundika ninjye urataha kure yenda taha karuruma ariko narimba kumbuye aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero twageze mu rusengero dusanga ari cyo kigondera buzima twageze mu gakiza kawe twasanze ari cyo kigondera buzima urekeraho Mbonye korari hano nini irimo abaririmbyi benshi mbona n'abacuranze bafashe na za kitari nibi Imana irambwiye ngo muzimuka hano muri umukumbi munini Dawidi yanyagiranwe isezerano ariko hakanyagirwa umubiri isezerano ntirinyagirwa bakuru be bajya ku rugamba aguma mu ishamba kugeza umunsi Imana yasanze Samweli iramubwira ngo fata ihembe wuzuza amavuta ujye Betelehem niboneye umwana Samweli ati Sahuli nabimenya Imana itireka da koresha ikinyoma gitagatifu uwo murahura we ufite inyana umubwire kugiye gutamba tumubwire kugiye kwimika yaraje ageze kwa Yesayi abwira Yesayi ngo Imana yabonye umwami mu bahungu bawe Yesayi nta no kwibuka ko Dawidi aba mu ishamba ahubwo azana abo yajyanye ku mashuri ibihe byakumaze imbaraga ariko humura iyo twicaye imbere izanye ubutabazi icyo nkundira ubutabazi bw'Imana tibukubaza amashuri tibukangwa naho bugusanze buhagacira icu zabacu nushakube wicaye ku rutare kugasi ubutabazi bw'Imana ntibuzahagacira kugasi buzahagacira ikikwicayemo abahungu be bose arabazana n'inkuru ndende murayizi Imana irabagaya Samweli ahubwo ati none se nta wundi Yesayi atariko rero ndetse abahanga bavuga ko mukase wa Dawidi umugore wa Yesayi niwe wabwiye Yesayi atariko kakandi twohereje mu ishamba ahari nta wapfa kukaza Yesayi ati haragahara ariko nyine nagahererezi kari mu ishamba karagira hari wari umubajije iby'ishamba no kuragira ko bari bamubajije umuhungu baragiye taito sefon ariko man ndavuga Imana neza Samweli abaravuze ati noneho rero mugende mu muzane bashama bati mutange gutekereza Dawidi wagiye turi muri primaire fata mugenzi we mu kiganza mbahanurire mubwire ngo imyaka umaze ntabwo ubutabazi bw'Imana buzakangwa nayo babwira se bati ubwo mutangiye gutekereza uwo mwajugunye twe ntituramutegereza dufite gahunda dufite n'akazi ariko duhamagara muduhereza ibyo byo mwateguye n'ubundi mwaduhamagariye ubusa
tiragira kutugaya ngo namwe mutwimibire muzane samwe rabarujujwa ati sasu wa santi vraiment wonko ndibaza kese kose iravuze ngo ntimurya kandi ndimunwe mwamatarawe imani batezi cyatuma bagushaka imani ba ibishize impamvu zinzara ndikumva mfashijwe ishira impamvu zinzara kugira ngo baje kumushakana umwete barirutse naho Dawidi ari gusenga Imana avuga ngo Imana ikumbwite mwana wa ibyo navuganye nawe ndabisohoje ngize gute ndabisohoje ariko mana we bariruka atuzi ko nguri ati turi kubona nari no kwititizwa manzi imbeho y'ishamba yamufashe nahari kuzuza batirekera aho gutitira bagira ngo nimbeho uziko batwibazaga aho bakagira ngo nimbeho we tari imbeho nibyukuri batirekera aho kwititiza iyo mbeho buretse wiyiha umwanya Dawidi atubwo ni igiki cyambuza kuzura umwuka wera abati ngwino tukubwire mu rugo bari kugushaka twagize umushitsi ariko umushitsi nakandare ni gahaga vuze kinyaruhengeri Dawidi ati kubera iki bati turi kukubwira kubu tuvugana twebwe twese yatugaye nawe ngwino uje guseba Dawidi ati nta useba yarasenze bati turi kukubwira ngo twese twamwaye ngwino nawe uje kumwa Dawidi ati hamwara batarasenze abas mushumba nta muntu uzamwara yarasenze bihanuye mbagaze hano turebana n'ikimwaro ariko nditumwara turebana n'igisebo ariko ntidusaba sabo Simon Yesaya 57:7 haravuze ngo kuko umwami Imana izantaba nica gituma tamara bisa n'igisabo ariko ntitumwara dusa nk'abagiye kumwara ariko ntitugira gute komera Imana yacu amashi Dawidi yambara inkweto zivuga ngo na kera bakwiringiraga akubitamo urukoti rurerure ruvuga ngo abazi Imana yabo uzagashati yari yambaye kacitse karavuga ngo haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibu mama pasiteri mbonye bari kumuha kontake mbonye ikimodoka cyiza cyitwa texiere bona ahantu hari guparika ni heza ayayayayayaya mbonye ari kugiparika ahantu hubatsemo ikizu cyiza cya etage Imana ibahaye etage ibahaye imodoka zigezweho mushumba zakomeza gushumba ariko mbonye ari no gucuruza n'imodoka bizatuma udafungura za Canada mu Bwongereza mu Bubiligi aho se mbonye ugenda ufungura ariko nkabona uri gutumiza n'imodoka zikaza mu makontine mvijwe igimana arimbwiye ngo ni support Imana iguhaye kugira ngo ukomere twize nawe ya Tela oge traiveni Dawidi bamushorera bamucinege bati genda wagashumba we genda uzinzara dufite kubera wowe Dawidi ati mugomba gusonza kuko nanjye nashonje kera muri kurya twashonje barya yewe bagenda bamuca intege akababwira tumva ubwo umwami Yesu ankunda kuko yibitseho isezerano dukwiye gucikishwa intege n'ibyo bavuga Imana yavuze mbere Bibiliya ibivuga neza Dawidi agihinguka umwuka w'Imana uri muri Samweli ukururana n'isezerano Dawidi abitse
umwuka w'Imana uri muri Samweli ukururana n'isezerano Dawidi abitse. Mani shimwe ko tugifite ba Samweli. Umwuka w'Imana urimo akururana n'isezerano tubitse. Samweli ati ndikumva ngurumana. Yesaya ati buretse kariya nagahererezi have. Mu Bisiraheli ibyo ntibibaho. Have. Uriya nagahererezi ngo babucura ntabwo bimikwaga. Ariko babucura turi kubwiriza. Iwacu ni nange bucura. Noneho rero ariko mana we ariko mana rashimira Imana izaturebera muri kavukire. Dawidi ngo atera intambwe ya mbere ivuga ngo abazi Imana yabo. Hahirwa abafite mu mutima inzira z'Isiyoni. Ngo agitera intambwe ya kabiri. Ateye ya gatatu Samweli yumva ijwi rimubwira ngo uwo. Ijambo riravuze ngo nuko mwimikira imbere y'abakuru be tabwiza kwimikira kure. Arakomeza ararwana ariko iyi zaburi yanditse amaze imyaka ibiri ku ngoma. Aravuga ngo nibutse rya tegeko ryavuzwe n'Imana ntabwo ryavuzwe n'abantu rivuze ngo uyu munsi ndakuzaye. Abantu ziko batari hano di ngo ni ryari today bivuze neza uyu munsi ndakubyaye ndagutangariza kwa maboko yakujugunye burya ntambaraga yarafite. Abagufashije umwaka umwe bagacika intege wibarenganya niho amaboko yabo yagarukiye. Abagufashije imyaka itatu wibarenganya naho ngaho bari bagarukirije amaboko. Ndashimira Imana amaboko yayo ni maremare. Uyu munsi ratubyaye. Dawidi ngo akimara kwibuka ko Imana yabivuze, Imana yamubwira ngo ngaho nsaba icyo ushaka. Ngo agishidikanya iramubwira ngo uri umutware si muri iki gihugu gusa no kugera ku mpera. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mureke tubwire Imana ngo Mana urakoze kutwita abana bawe, urakoze kongera kutubyara. Buriya Imana ifite abantu batatu. Mureke mbabwire, ifite abantu batatu. Uwa mbere ni umukristo. Umukristo ukijijwe kugeza ku rwego Imana imutangira ubuhamya ikamubwira ngo mwana wanje. Uwa kabiri ni umuvumbyi, uvuze ikinyaruhengeri cyane cyangwa umuntu uza kuvumba. Kuvumba buriya umuvumbyi abazi ko aho hantu hari icyo kurya cyangwa icyo kunywa ariko ntabwo aharara. Murabyumvise we? Ntabwo agira ute burasi bamushyira mu cyumba. Oya, bamushyira mu cyumba abari kuba bati mukirebe neza kitatwiba. Ariko umwana mu cyumba arahagera. Ijambo rivuga ngo twe twatewe mu rugo rw'Imana tuzashishira mu bikari. Murabyumvise? Babwira undi muntu wa gatatu ni impunzi. Impunzi ni umuntu wamenye ko Imana yacu ifite imbaraga. Ni umuntu wamenye ko Imana itabara abantu bayo ariko akanga kubatizwa ngo yakire umwami Yesu ngo amubere umwami n'umukiza. Murabyumvise? Kandi burya impunzi irya inusu cyangwa ikiro. Ntabwo impunzi bayiha byinshi. Murabyumvise? Muranyumvise? Impunzi burya nta n'ibyangombwa
by'umwene gihugu abafi. Hallelujah, hallelujah. Ndashimira Imana rero ko twebwe muri iri teraniro yemeye kongera kutubyara. Muranyumvise? Abantu bishimiye ko Imana yongeye kubabyara, bibutse itegeka Imana yategetse, bibutse Imana yabakuye, mwaguruke mutere haleluya. Tugiye oya muhagarare, tugiye kubwira Imana ngo ubwo twagize umugisha ukaba wongeye kutubyara. Utitaye ko bamwe bari barigize impunzi, utitaye ko abandi baje kuvumba, uyu munsi utubwiye ijambo riryoshe ritubwira ko wongeye kutubyara. Tugiye gusenga isengesho dushima Imana, tuyisaba n'imbaraga ziturinda ngo tutazasubira kuba ibibyarwa. Mana turagushimiye. Kera bakwiringiraga nibo bari bari mu mahoro. Tugufite titwifuza undi murengezi. Tugushimiye kuvuze ngo urongeye uratubyaye. N'uyu munsi twahuye n'ibiduca intege, bamwe muri twe baba impunzi. Twahuye n'ibiduca intege, bamwe muri twe baba bavumbyi. Twacitse intege, bamwe muri twe bava mu rugo baragenda. Ariko uratubwiye ngo uyu munsi wongeye kutubyara. Umwana aba yanditswe mu gitabo cy'irangamimerere, umwana bafite umunane, umwana ajanwa ku ishuri atangirwa minirivare, umwana yambikwa neza. Tugukomeye amashyi kuko twise abana bawe. Tubyawe n'umubyeyi utarobanura ku butoni. Tubyawe n'umubyeyi uzi ubuzima bwacu bwa buri munsi. Tubyawe n'umubyeyi udasinzira. Tubyawe n'umubyeyi utanywa inzoga. Tubyawe n'umubyeyi utari mayibobo. Twishimiye umubyeyi wemeye kutubyara. Ntabwo uzabura abakozi. Tuzakuririmbira, tuzakuvugira, cyane ko turi abana mu rugo. Umwana mu rugo ntabwo abwirizwa, umwana mu rugo ntabwo ahendahendwa, ahubwo akora icyo akwiye gukora. Tuzabura abakuvugira. Nyirapasika nzakuvuga neza, profeta azakuvuga neza. Aba bose bagize icyifuzo. Ntabwo uzabura abagutambira. Mubyeyi turakwishimiye, tunejejwe no kubyarwa nawe. Wowe utararuka, wowe utazinduka, ahubwo uhora hamwe natwe. Tugukomeye mu mashi, tukuvugirije impundu. Urakabyara agahe kandi tuzakuvaho none n'iteka ryose. Nimba mbona marayika ari kumena ibibyimba, hari abantu bari bafite ibibyimba bimenetse. Ndimo mbona marayika atanze amafaranga. Mana irambwiye ngo inyubako igiye kubakwa vuba bidatinze. Mbonye abazungu baza babyigana. Mbonye abazungu baza. Mana iravuze ngo iteye inkunga uyu murimo kandi izanye imitima itinya. Lole sofe taivenedrai. Imana itanze abakozi badakora ibyaha, ahubwo ihaye abakozi bakora nk'abazahembwa. Baravuze ngo buri wese musubije ishingiye uko yaje. Wowe ufite icyifuzo cy'urubyaro, Imana iraruguhaye. Imana itanze imibereho, iturinze kugushwa n'ubusa, iduhaye kuba bakuru mu gakiza. Imana iravuze ngo kuko mubyawe n'umubyeyi mufitiye icyizere, mu mukomera amashyi. Amen.